Reba, ubundi yagushyigikira. Abana ba Maritini baba basa, mwana. Reka. Shani akwa mugengo urabona ko afite umuntu. Shani, ndaguho noneho ndakwihondera ari gihe. Shani, Shani, kure kwa mugengo umuntu wameze. Rekura umuntu wameze. Ndakwishishura ari jyewe, ndakwishishura ari uzi ko iyo kamera mwamba nagikubise jyewe. Muve hejuru, uramubabaje, warangiza ukomeza kuza kumwidukaho wese wese, wongere umwegere. Shani, Shani, ihangane, byuka. Uzi ko kimuvunye, mwana? Umukozi ibiki? Ukoze ibiki? Umukozi ibiki? Uramuvura nusanga hari ikibazo na kimwe umuteje, ntabwo uri buducike wowe. Shani, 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 eguka, eguka, ihangane. Ndagushishura, ndagushishura wowe. Ese ugushaka iki? Urumva wishimye ibyo ukoze hariya? Ndagukubita wowe. Ibyo ukoze umva wishimye? Ibyo ukoze Reka mbasuhuze, nabifuriza ibyiza mwege mwe mudukurikirana. Nta mwanya wo kugira byinshi mvugaho, nahujije nka Ukraine na Amerika muri cya gihe, nibo nahujije kuri kamera. Gusa murabo agaciro ntangire mwege mudukurikirana, comment zanyu ndazikurikirana, mutugira inama, munatwereka icyerekezo cy'ahazaza cyangwa se icyerekezo cy'ivyo gukora. Wowe aho uherereye hose, Oman, Arabia Saudite, Canada ndetse Norvege ndetse na Amerika, u Rwanda n'u Burundi, ni mwe bantu tubona muri hejuru cyane mu kudukurikirana. Imana ikomeze bampere umugisha, Imana ikomeze Ngo iki? Ngo bari kwimyoza n'umutwe wawe ubyimbije, bari kwimyoza ukagira ngo namwiciye, ntandebe. Abantu mudukurikiranye, ndakeka mwarabonye intambara. Urusenda ari muri nimba yariye urusenda. Ase uri kunywa n'inzoga kuri kamera? Ari no guhekenya amenyo. Uri mu ndebere ikintu afite mu ntoki. Ariko rinda umbwira ngo ndi Ubu kunywa niyo inzoga kuri kamera. Reka nkubaze. Ubu niyo wangurira mfite inyota imeze ite, ubu sinayinywa. Kubera iki? Reka, reka. Kubera iki? Ngatinya ishyamba kubera icyo yahuriyemo naryo. Ugiye utanye. Nayo nanywa. Kubera iki? Ngo yicaranye n'umurozi, niko njye numva bivugishwa buriya. Uri wese cyane. None se Nawe ukora buriya arakuzi. Buriya yabonye bimbereye, ariko buriya iyo ari gukomeza mvuga cyane aba ari kunyamamaza. Ase ko ukiri muto nkambona ibintu byose ubikora nko kwiyahura, abona ugiye uri kunywa inzoga nk'uwiyahura. Anasinze. Nasinze se wanguriye ukavuga? Wazaretse inzoga atari nziza. Nkawe kuko. Dukazanye iminkanyari utaranasaza. Reba, oho. Jya ndi wowe reba ntiwiyongera. Do, Reba ndahamya ukuntu ko ukomeza. ndahamya ko nkurusha Ubwo imyaka wowe. wowe Ariko nubwo uzandebe uvuga. do Aha. gasura kanjye nako abana bato sheri Abana namushihangira. batoye, reba Nta ishyari, ahubwo wazanye ntaki. imihanyari, reba do. Ivuye. Yaratangiye, wowe wisize Ndeba kugira ngo urebe ko neza. uzana agasura. Ndeba neza unyitegereze. Ubwo ubu ntugiye gupfa, ubundi se wazanywe imiti ko mbona ugiye gupfa? Nywe imiti y'iki? Ya sida. Wazajya kumfatira se? Cyane ukuri ko Imana y'inkurebye mbemo uyirwaye. Ase Shani ya murafi. Uzajye kuyifatira. Uyu cyane yayibuzungaye. Nako uzajye kunyereka aho bayifatira. Nyine mupfa iki ko ruhangana nawe? Aka kantu sha. Mana yawe. Aka ne nzakajugunya he? Ne isuri yakaza. Isura. Ese Shani ya mupfa iki? Shani upfa iki n'uno muntu? Dupfa umugabo. Turapfa bangahe se kugira abagabo babiri? Babiri. Uganika abana ku mwana wawe afite ba papa babiri. Umwana nta nubwo asa na Maritini. Abujijwe n'iki? Nabonye asa n'uriya mugabo. Yiyogeje mu nnyo, baramwogeza akiyoza. Uri kumva? Noneho buriya ari kumva ko Maritini Sha wewe bajye muri mu biki? comment Yego, batubwire. sha. Uriya mwana asa n'uriya mugabo pe. Yego. Ni ukuri. Uri Ahubwo umusazi. wari warakurikiye kuki Maritini cyatumye umugerekaho umwana? Ubwo se ari kiraba uriya Maritini, uriya mwana nuwe, uri kumva, 100%. Reka. Twongereho. Maritini ntabwo abyara. Ni uwe bya nyabyo. Ubwo wabyemera gute uri mukeba wanyu? Mukeba ubundi yagushyigikira. Abana ba Maritini baba basa mwana. Reka. Shani akwa mugingo urabona ko afite umuntu. Shani ndaguho noneho ndakwihondera ari gihe. Shani kure kwa mugingo usha umuntu wameze. Reka usha umuntu wameze. Ndakwishishura ari jewe. Ndakwishishura ari uziko usha umuntu. Shani uziko reka kwa mugingo uziko usha umuntu mwana. Shani ndagutsibagura rekora. Wewe wongere kumwegera none. Wongere umwegere. Wongere umwegereze. Wongere umwegere ndakwihondera. Umugizi. Kano kanya tumuone mbone yabyutse. Reka mukubyukirize. Wongere umubone yabyutse. Rekora. Shani. Rekora. Ndakunda kubona. Ndakubwiye ngo icara ahangaha. Ndakubwiye ngo jya hariya mvira no muri kamera kwanza. Icara hariya mvira kuri kamera. Urashaka iki no urashaka iki kutariye? Wandekuye. Hajya ngo kubita ngo ukubita umugore atari wawe. Nyura hariya. Oya ariko. Nyura hariya. Akubundi urunjyana. Nyura hariya gutaha. Ya nk'ibyo ugize uriya mwana. Umukozi w'iki ubundi? Umukozi yakaryama agasinzira. Shani. Kandi ndakurekura. Wabonye ibintu uriko urakora. Kandi wewe kuvuna. Mwone hariya. Umukozi biki? Ukoze ibiki? Umukozi biki? Uramuvura. Nusanga hari ikibazo na kimwe umuteje. Ntabwo uri buducike wowe. Shani. Shani. Shani eguka. Eguka. Ihangane. Ndagushishura. Ndagushishura wowe. Usugushaka iki? Urumva wishimye ibyo ukoze? Hariya. Ndagukubita wowe. Ibyo ukoze umva wishimye. Ibyo ukoze umva wishimye. Shani. Mara aka kantu ngereka karazengereje kirirwa. Muri hariya. Shani. Amba. Shani. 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 Ubaye iki? Uri kubabara he? Kubabara he? Uri kubabara hehe? Wabara he? Mu mutwe? Kamerama wicaye kubana ikigucike. Ikigucike ibyo gushaka gufata amashusho. Uri kubabara mu mutwe? Mu mutwe? Bitangiye gute? Ibisazi. Aho wazimije kamwe mwana ukaza kunkusha. Rekure, murekure. Ongera uhaguruke. Haguruka aho ngaho turebe. Haguruke. Ngaho haguruke. Niba ufite imbaraga haguruke. Bureko nakuruma. Undoma amenyo nyakuremo. Ufite imbaraga zo kundoma wowe. Undoma amenyo nyakuremo. Navuze ngo guma aho ngaho. Guma aho ngaho. Shani. Uraujya ugize umwana. Wowe umuntu ukoze ibi ngibi wamukiza wowe. Reka nigendere. Cameraman niba shaka gucika nawe bino bintu uzabisobanura. Utambukiza uyu ni umuhanda ugiye gutambuka. Wavuyeyo. Gusa nakubonaga nkibaza ngo uri umwana nguri mukuri kumbe. Rekura mama wawe. Kuvuna. Egerayo. Wowe uryamye. Rekura. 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 Kandi wenda kuvuna. Ndakuvuna wowe. Nakubembereje. Mwana, ukuraho kamera, iyo ukuraho kamera kuva karose mba namaze mba nagikubise. Ntabwo none uno munsi kari buncike. Iyo ukuraho kamera, mwana, mba nagikubise jewe. Muve hejuru, uramubabaje, warangiza ukumva kuza kumwidukaho. Wese wongere umwegere. Shani, Shani, ihangane, byuka. Uzi ko kimuvunye, mwana? Uko bara uzi ko ihangane, uka uko warahe, haguruka tujye kwa muganga, haguruka, twe haguruka tujye kwa muganga, haguruka. Wajya uzinga ibikamera, mwana, ugakomeza intambara. Eh, ntabwo ubishobora, wahagurutse. Kamera mawaza ivyo bikamera, mwana, ugatwara umuntu kwa muganga akavunitse. Uri kubabara he? Eh? Umutwe, koza umutwe hasi, urwabara umutwe, mwana, nk'iyo none turabe uriya mukobwa yibeshaga gucika. Kamerama, bino bintu uzabibazwa. Nese turamutwara gute? Mushiye mu mugongo, umugongo arajya wese ntawe ubona ari hehe se? We naga gucitse ureba kuri ivyo bikamera. Jya mu mugongo, uraza twigendere, ndagutware kwa muganga. Jya mu mugongo, mwana, kuri iki gikamera, mwana.